Mundebera bya bintu ndi kuvuga, ariko abakirisitu b'ubu mwabaye muri kubagara ku cyumweru. Turaje, pasita. Uko byatangiye. Man, hari umupasiteri nabonye arabwiriza abantu bakava mu byaha. Urahira? Ni ukuri. Mundebera bya bintu ndi kuvuga, ariko abakirisitu b'ubu mwabaye gute muri kubagara ku cyumweru? Turaje, pasita. Reka mbatange mu rusengero. Tugiye gukaraba, tugiye gusenga. Twese nandi bagiye kari ku cyumweru. Nanjye kugira ngo nkore uturimo duke duke. Pasita, pasita, turinde. Umva, mwibuke n'ibitabo by'indirimbo. Yego. Hey. Kera muzi pasiteri bita Mabuye. Haleluya. Amena, Pasiteri Mabure. Haleluya. Amena, Pasiteri Mabure. Mube muretse, mube muretse, mube muretse. Twageze hano. Muture, muture. Turagezeyo ibishoboka. Babivuganye, muture, muture. Tugaze umwanya wo gutura. Haleluya. Amena, Pasiteri Mabure. Mundebere ingegera sha. Muture, muture. Tugaze umwanya wo gutura. Ama umwanya wo kutura. Pasiteri, abo nta maturo bagira. Eh? Turira kuri telefone, turakoresha kode. Ngo mwica. Nimba amusohokera ku muryango w'imbere. Takagendana. Wikwasaba. Shaka, wazanye igitabo cy'indirimbo? Rebe. Ubundi si bazimenye uranywa iki? Haleluya rati. Amena, Pasiteri. Haleluya. Amena, Mabure, Pasiteri. Ehe. Tugiye gusaba korari y'abahumumuro. Tuze hano ikiririmbi. Yesu, Pasiteri Mabure. Muze muri guterana agakorari. Muze muri gucurira. Takagendana. Agakirira Imana. Ko mutuzuye. Ntabwo mube mukeke. Ni uko mutuzuye. Basa nitwe gusa. Ni mwe gusa murafatanya muri abantu babiri. Wa mukobwa yaragiye gucuruza amarinete, ariko yamenye yaje. Ngura ku murongo w'imbere. Ya maturo ongere wacu. Cyane. Ngwino uririmbe. Yayaguzemo amaherena, Pasiteri. Uririmba ariko. Nakagenana, nakagenana, Mukene. Mutere indi korasi dariya. Mutere indi korasi. Vuba. Tugera mu ijuru. Ngaya akabari. Iyo tugera mu ijuru tuzashinga akabari. Nitugera mu ijuru. Tuzashinga akabari. Ngo nitugera mu ijuru tuzashinga akabari. Tugera mu ijuru tuzashinga. Nitugera mu ijuru twashinga. Ko mutari gukiriza ariko. Haleluya. Mwicare, mwicare, murakoze. Murakoze, mwicare, mwicare. Tuzashinga akabari, Pastor. Mushake muzagakira. Korari abahumomoro barakoze. Twakire iri korari hari. Hari indi korari. Ntayo, Pasiteri Mabure. Haleluya. Ngiye kubabwira inkuru ya Yesu. Umva. Haleluya. Amena, Pasiteri Mabure. Yesu yari kumwe n'abigishwa bangahe? Babiri, Pastor. Bane. Nuko muri bo hari harimo Kayizari na Ndera. Nande weho wunyuma. Weho munini. Na Enoki rati. Ah, na Enoki. Noneho mw'abo bantu hari ari gukizwamo bangahe? Babiri. Umwe. Noneho undi. Watuye? Ah, reka tumanze duture Yesu amaturo. Singo. Aritazanye igiceri muri. Kandi ubu hari abantu mufite ingeso yo gushyiramo ibiceri, mukagira ngo mugiye gushyiramo ibiceri mukabikuramo. Ejo nasanze harimo ibiceri de. Yarabikosoye, yarabikosoye, ntabwo bizongera. Arabakosora. Yarabikosoye. Diakoni naze hano. Diakoni. Abatuye bamanike hejuru. Kutatuye. Kutatuye wewe. Muba muri kubona umuntu yaraje hano guseka. Diga ko ni ibiceri batuye biri. Ko nabonyemo 200. Hari ukuntu baza gutura amafaranga bakayisubiza. Natwe ntabwo tubizi. Uburiye buri. Jewe ukora naraje kuja ndababyinira imbere yanyu. Jewe none dadanze. Turabikosora, turashaka n'undi mudiyakoni. Umva bari kuyashyira kuri telefone. Iyi bari kugerageza, ariko hari n'abantu b'abakire. Unyereke message. None wicare. Haleluya. Haleluya. Amina Pastor Mabure. Haleluya ra. Amina Pastor Mabure. Haleluya ra. Amena. Amena. Amena weho w'umuhungu. Amina Pastor Mabure. Haleluya ariko. Amena. Mujye murakizwa, mujye murakizwa. Haleluya. Amen. Barabagiye kuri wese ari babiri. Bagiye kunyara. Bagiye kunyara. Noneho njyewe hari ibintu byantangaje. Hari ibintu byantangaje. Jesus. Mureke mwese. Tayara. Nandemera. Haleluya. God have mercy upon us. Haleluya ra. Bagiye.